sambiri zibura iminota 15 no muri iki gitondo cyo kuri uyu wa gatanu nibwo imodoka ya Jari Transport yari itwaye abagenzi ibakuye Karuruma ibazanye Nyabugogo ubwo bari mu nzira bagenda bakomeje kugenda babona umwotsi uturuka mu mapine bagera Nyabugogo abagenzi bakavamo ariko haciyemo akanya gato bagahita babona umuriro urazamutse ngo bityo abaturage bagatangira kwizimya bifashishije amatari ko bikanga niko guhita batabaza polisi ishami rishinzwe kuzimya umuriro bahita baza barayizimya bamwe mu baturage twaganiriye umva ko babidutangarije modoka yaturutse yaje izanya abagenzi igeze hano muri gare igera muri gare n'icumi abagenzi bavuyemo shoferi asasohoka hari imodoka iri gucumba arangije ajya kuzana amata ngo ayizimye amatara yazanye barazimya biranga bazana kizimyamwoto ntoya zirazimya ziranga igeza naho polisi ije nayo iragerageza irazimya biranga barangije bamagara kizimyamwoto ya polisi ije niyibashe kuba yayizimya bose bavuyemo amahoro n'ababashe kuyizimya nta kintu babaye nabo na urebye na uretse imodoka yonyine yarishatse gushya nabwo polisi ikabijimije na manuka yigeze ba ikomeye cyane ku buryo umuntu yaba yakomerekiyemo cyangwa se yagiriyemo ibibazo nta muntu wagize ikibazo nange nuriye gucyandarira ariko nsanze ibyahiye n'ibindi byaho tuyikora tubanabwira turitse rero abantu nyine bahise baza ubwo barahurura baraza barazimya biranga batabaza polisi niko rero polisi guhitiza igenda izanye ibikoresho bizimya kuba cyakomeje hano ari amata yose niyo bari barimo nyine bayizimije byanze mu baturage bagaruka ku cyo bakeka kuba cyateye iyi mpanuka nk'abantu twayirebye iza no guparika twebe twaketse ko yenda ari ukuba yagenze urugendo rurerure wenda igashyuha cyane bigatuma ipine ibashe kuba yagira ubushyuhe cyane ibashe kuba yaza mu muriro ibasha gushya byatewe n'ikibazo cy'amamawayi iyi modoka yari ifite purake RAE 584 J itwara abagenzi mu buryo bwa rusange ubwo iyi modoka yahiye imana yakinze ukuboko nta muntu umwe wigeze witaba imana ariko nanone muri izi mpera z'umwaka impanuka zikomoka ku muriro aho imodoka zigenda zigaragara zishya polisi ishami ryo mu muhanda ntirihwema gusaba abashoferi mbere yo kwinjira mu modoka ngo batangire kwitwara bazajya babanza bakayisuzuma ngendi jahemi iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali ikibazo kiri ahanga ngewe ngira ngo sindi no mu mutuku ndi mu mukara ngira ngo umukara ni wiherere ku kurya kwanjye ushobora kumara na gatatu ntabibona kandi ifite umuryango ubu impungenge ngira njyewe gupfa kwanjye ntibwo imbabaje mfite abana batoya kandi n'abanyeshuri ubu bagiye guta ishuri bajye mu mihanda kubera inzara ni abiganjemo abakuze bo mu mudugudu wa Ntomo uherereye mu murenge wa Musheri utujwemo abatishoboye bakomeje kuvuga ko imibereho yabo ikomeje kubakomerera aho ngo gukora ku munwa biri kuba umugani kuri bo ibi ngo byagera ku bana imikurire yabo ikaba ikibazo gikomeye cyane ariko nanone ngo intandaro y'ibi byose akaba ari uko aba baturage ngo batagira aho bakubita isuka ngo bahinge ikibatunga iyi mibereho iri hano rwose na twebwe turasengerwa gusa twebwe turarabukeye ikintu kitwisha hano ni inzara cya kabiri ni ukutagira guhinga cya gatatu urajya gucira umuntu inshuro akakureba nk'ikimbwa ihaze wagera imbere ye akakureba akakwitegereza rero nkanjye nagiye ku murenge ejo bundi akagari kampaye urupapuro mfite umwana uri mu mutuku afite amezi umunani ngeze hariya Musheri sosiyare umurenge yarambwira ngo ni ntahe njye kuragira inka naramugaye ndi ikimuga urupapuro nkuye mu kagari abitesha agaciro ubu mwana ari hano nyina nta mashereka kubwa inzara nanjye ubwanjye namugaye kera ntacyo nshoboye cumbagira hasi nkacumbagira no munda abana bakikorera agasafuriya nkayoberwa nkaburaho mberekezo iyo ncumbagiye munda n'umwana hari yavuze turaryana umwiryana uraza nkamuryana aramubyaye kubera inzara kuri iki kibazo cy'inzara bavuga ko bamaranye imyaka igera kuri ibiri icyo babona nk'igisubizo kuri cyo ngo ni uko bahabwa aho guhinga uko haba hangana hose bagahinga ikibatunga byiza ni uko mwatubonera nk'aho guhinga
ukatubonera nka mbese cyane cyane ahantu ho guhinga cyane tubonye aho dukubita isuka umuntu twabanyaka akahahira kuri utwo ariko azi ngo afite n'utwo naho nubwo amipojo igihe ritaje nabura nubwo naca inshuro genaniwe kujyayo nabura inshuro n'ipojo byose birangana ntabwo nkubesha njyewe izina ryanjye nitwa Dera Nyiramihigo mfite imyaka 68 n'umunani ariko ubu ndifuza nti nibuze n'uwampa agasambu umwana wanjye yagira ute yagahinga nkaramuka ubu twifuza ikintu cy'agasambu nubwo kaba kangana urwara turababaye turi imbabare cyane umuyobozi w'akarere ka Nyagatare wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu tuvugana nawe ku murongo wa telefone yadutangarije ko abaturage b'akarere kabo bahinze ndetse ngo banejeje ariko nanone ngo babagaragaza ikibazo cy'inzara icyakorwa ni ukubegera ngo bakarebe icyo bafashwa ku byifuzo byabo icyo twababwira mu by'ukuri abaturage bacu b'akarere ka Nyagatare bose barejeje mu by'ukuri twagize amahirwe tubonye imvura so abaturage rero hari aho bari hari uburyo bafashwa bakabona ahantu bahinga icyo nzi neza nuko bashobora kubatari bose kongera rero tugasuzuma tukareba wenda baba bafite icyo kibazo cy'uko baba badafite ahantu bahinga cyangwa se aho bahinga wenda ari hatoya nabwo tukareba uburyo twabashakira igisubizo nk'uko mubivuze ntacyo rero akarere kaba gafite rwose ngo kakirinde ndasaba ko turi bubegere tukaganira nabo neza tukongera tukamenya ikibazo baba bafite nabwo tugafatanya tugashaka igisubizo iyi nzara aba baturage batakuretse kuba ikomereye imibereho yabo ya buri munsi ikurura n'amakimbirane aho usanga uwaronse atavuga rumwe n'uburaye ibi bikagaragaza ko ubutabazi bw'ibanze aba baturage bakeneye ari uguhabwa ikibaramira muri iyi minsi bavuga ko itaboroheye Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Nyagatare giye kubona tubona imodoka iraza yinjira aho twari turi ngo abakiriya natwe n'ababuze aho birukira nagana ku isene zo kuri wa gatanu mu gace ka Nyabugogo herekeza mu murenge wa Kimisagara ahazwi nko kwa Manu habere impanuka y'ikamyo ya Actros yo mu bwoko bwa Benz ifite plaque nimero RAF848X ngo bikekwa ko yabuze feri mu kwirwanaho umuyobozi wayo akayerekeza kuri iyo nyubako ngo ariko kubw'amahirwe ntigire uwo ihitana nk'uko tubitangarizwa n'abari ahabereye iyi mpanuka ngo iraje ikasa ahangaha ishiduka icitse feri cyitse feriyo nibwo imanutse aho hepfo ikubita hariya hepfo amahirwe nyine ni uko nta muntu igonze nari mpfuye nkiri mutoya ngiye kubona tubona imodoka iraza yinjira aho twari turi ngo abakiriya natwe n'ababuze aho birukira kubera ubwoba ariko tubona shoferi ayigongesheje aha mubona ko ku nkingi tugira amahirwe turarokoka oya ntawakomeretse nta n'uwagonze ndetse nawe urabona ko nta kibazo agize usibye imodoka yari iparitse hanasunitse inyuma gusa ariko nta kindi kibazo agize njyewe nari nicaye hano kuri intebe ndi mu kazi bisanzwe noneho nabonye imodoka ikubita hano iwacu mpita nsohoka njya kureba mu gusohoka nsanga shoferi yifashe mu mutwe nta kindi nigeze mbona ni uwo gushimwa kuko ibyo akoze akoze ikintu kigabanya ikibazo 50% yari kugira ikibazo 99%. Iyo arambura imodoka akomeza yari kwica abantu barenze n'icumi kandi nta muntu woroshye kurenza igikuta. Umuntu niwe ukomeye kurenza igikuta. Afazari wayikata washaka no ku icyo gikuta ukahura n'umuntu umwe ukamufata ariko byaba akiyikata ubu ni ubwenge nta buswa burema ahangaha ni ubwenge rwose. Ishusho nyamukuru ni uko nta muntu n'umwe yigeze yangiza kuko niho yabonye ahantu ari buze kuyihengeka kuko iyo akomeza hepfo muri feruje aba yishe abantu benshi cyane ariko yabonye yavaga hano mu nkunda muri katagurike wagiye kuyigarura biranga noneho areba ahantu yayibogetse yibogeka ku ntuze ku nzu ariko Imana ishimwe kuba nta muntu wagize icyane awe nawe ubwe nta kintu yabaye n'umutande we bose abakorera muri iyi nyubako yagonzwe n'iyi kamyo bakomeza bashyira amashimwe hejuru bagaragaza ko uburinzi bw'imana bwabanye nabo ndetse banagaruka ku cyakorwa aha mu kugabanya umubare w'impanuka ngo zijya zihagaragara cyane rwose twese twari gushirira rimwe ndakuramutsa amari y'icumi
umuntu yiragize imana kuko ahantu tuba tugiye kwirirwa batari heza nabyumbyuka saa kumi n'imwe nkasenga nkitegura nkaza ku kazi ndashimira imana igihe cyose sinzanarihwema no kuyishimira iyo yinjira hano dukorera muri farumasi twese twari gushira n'ishimwe rikomeye icyo bakagombye gukora nyine ukwiga buryo ki bakagombye kuzirikana buryo ki bakiga ku binyabiziga nyine bihagenda bakareba buryo ki bashyira na za dodani hano zikagenda neza muri iyi minsi z'impera z'umwaka impanuka zikomeje kwiyongera mu gihe polisi y'u rwanda yasubukuye ubukangurambaga bwayo bwagerayo amahoro bushishikariza abayobozi b'ibinyabiziga gukurikiza amategeko y'umuhanda no gusuzumisha ibinyabiziga kenshi gashoboka ndetse n'abagenzi b'abanyamaguru bagasabwa mu kwigengesera mu gihe bakoresha umuhanda Janvier Kamanzi BTN TV umujyi wa kigali